Reka Kuno meze nabi. Ivan! Ivani, muvandi. Just look at me. Ndeba mwana, ndeba mwana. Ngire ngo nk'uko mubibona, uriya mugore bari bamurashe, ariko namaze kwivugana kino cyihebe, ibindi byihebe nabyo bitangira kurakara, bitangira kubabara. Ubundi ikihebe uko cyica abantu, uramutse nawe ugitunguye ukakicira mwene wacyo cyangwa se ukakicira undi muntu wa hafi yacyo, kirababara bikomeye cyane. Kino cyihebe bishe cyitwaga Ivan. Ibindi byihebe rero byamaze kubona yuko gipfuye, byamaze kubona yuko bakishe, birababara cyane, bitangira kuza kukirira aho kigaramye aho ngaho. Mana nyagasani! Umugore yari amaze kwikorera amabara, yari amaze kurangiza mission, birangiye kino cyihebe cyose akirimbuye, yagikeregesa izosi, agikuraho, amaraso aratungera. Ibindi byihebe biramwirukankana bimurasa, ariko umugore ariruka, arahunga, arigitira kure. Igihe birababara, bitangira kuvuga ati: "Wa kigogi cy'ikigore, ngwino hano nawe ubashe gutabara mugenzi wawe. Ntabwo uri bwumve, ntabwo uyu mugenzi wawe ari buze gutabarwa se? Ntabwo uri bukenere? Ntabwo ushaka kumutabara?" Bino byihebe byashakaga buryo ki byarimbura uyu mugore, bikamukuraho burundu, ndetse na Daniyeli. Bano bari abasirikare bari baje kuri mission itazwi. Ushaka iyi filime watwandikira ngo iyi filime yitwa ngo iki, ngo tuyirebe. Uze.